ndi abantu bumvaga ko Burusiya bazarwana intambara bwonyine utani kazi buhuriyeho iri gufasha Ukraine yego ariko tubona hajemo drone z'abanyayirani zikora ibara tubona hajemo misile za Korea ya ruguru tubona Korea rero Korea ya ruguru igihugu cyabayeho kubera Burusiya igihugu kandi cyagiye gifatirwa ibihano ariko aho bikomeye kikagubukwa n'Uburusiya ndetse n'Ubushinwa navuga ko uriya mwanzuro cyafashe n'umwanzuro wo guhagarara kuri kuko n'ibitarabikoze ku isi z'uko biyobewe ukuri kuko iriya ni porogaramu politiki ya OTAN yo kugenda batimantora ibihugu bisa naho bikoze mu buryo bunini nasiyo ibihugu usanga bifite abaturage nka 90% cyangwa 100% bavuga ururimi rumwe bamaze igihe bari hamwe atari ibihugu bivuga ngo umuturage utuye hano yavuye hano aza hano aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja z'isi bugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku Muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 0788 33 2399 cyangwa 0782 70 40 20 ntabwo uzabyicuza Ndabasuhuje cyane mbifuriza kugira amahoro y'Imana nshuti mwese duhurira kuri inkwe mu rugye Eve Official umuyoboro tuganiraho amakuru ya politike mpuza mahanga ndi rukundo Xeva mugenzi wanjye inkwe mu rugye Eve ntabwo hari nkuko yakomeje kubamenyesha ariko mu gihe tukimutegereje amakuru yo turaba tubagezaho nkuko nubundi twabibasezeranyije turi ku ngingo y'Uburusiya ni umunsi wa 1886 kuva igisirikare cy'Uburusiya cyatangiza intambara kuri Ukraine ariko turibanda ku rugendo perezida w'Uburusiya Vladimir Putin ari kugira mu barasirazuba bw'isi yavuye mu gihugu cya Korea y'Amajyaruguru yerekeza muri Vietnam ariko aho muri Korea y'Amajyaruguru yavuye hasinywe amasezerano akomeye cyane arebana no gufatanya mu bya gisirikare nise ni nko gutabarana hanyuma ingabo z'ibihugu byombi ibikoresho bya gisirikare navuga intwaro z'ibihugu byombi ndetse no kuba igihugu kimwe cyakiyamba ikindi aho bikenewe ntabwo nza kubikora ndi njyenyine ahubwo mfite umusesenguzi ngira ngo ndaje mu atwitabe Hanyuma rero nkuko nabibabwiye mbabwiye ko tuza kubana n'umusesenguzi Nkusi Jire tugwaye ikaze kuri nkwe mu rya Eve Official. Murakoze cyane kandi nanjye ndabishimiye kabisa. Hanyuma turi ku masezerano yasinywe hagati ya Korea y'Amajyaruguru ndetse n'Uburusiya mu gihe Uburusiya bwugarijwe n'igitutu ndetse n'intambara bushyirwaho n'uburengerazuba bw'isi turasubira inyuma cyane cyane ko muri izi ngendo tutari kumwe utubwirewe urugendo rwa Putin muri Korea mu myaka 20 yarimaze yarishize atagerayo kuri uruvuziki mbere na mbere ni urugendo navuga ko rufite inyungu ku bihugu byombi ariko ni urugendo rw'amateka urugendo kandi rushimangira ubucuti hagati ya Korea ya Ruguru ndetse n'igihugu cy'Uburusiya ariko nanone bijyanye nanone n'Uburusiya burimo ruva buri mu ntambara na OTAN kuri Ukraine yego rero navuga ko rufite icyo rusobanuye cyane bijyanye n'ibi bihe ndetse no gukomeza gushimangira ubushuti cyane ko byagaragaye ko nka Korea ya Ruguru ari navuga ko ari inshuti idatenguha ku Burusiya
hanyuma Korea y'Amajyaruguru ni kimwe mu bihugu byo na cyo na Belarus bitaciye ku ruhande ko bifasha Uburusiya muri intambara bihanganyemo n'uburengerazuba ibera muri Ukraine nkaho mbere yo kujyaho Putin yanditse inkuru isohokera mu kinyamakuru cyo muri Korea y'Amajyaruguru ishimira umusada wa Korea ndetse niyamajyaruguru mvuga ubwo nayo iza kubyerura mbere na mbere uyu mwanzuro wa Korea wo kurega gatuza ku isi kuri woni kuri otani ikerura ntibikore nk'ubushinwa bikora buhisha n'ibindi bihugu uwo ubona ute navuga ko ubundi ni yakuburi isikwiye kubaho dukwiye kuba dufite ibihugu byemera guhagarara kuko bimeze bigahagarara kuri kuko mu by'ukuri nk'iriya ntambara y'Uburusiya na Ukraine ni ntambara ni projet politique ya kusina kusenya Uburusiya. Korea rero Korea ruguru igihugu cyabayeho kubera Uburusiya. Igihugu kandi cyagiye gifatirwa ibihano ariko aho bikomeye kikagubukwa n'Uburusiya ndetse n'Ubushinwa. Navuga ko uriya mwanzuro cyafashe n'umwanzuro wo guhagarara kuri kuko n'ibitaro bikoze ku isi zo kubiyobora kuri. Kuko iriya ni programme politiki ya otani yo kugenda batimantora ibihugu bisa naho bikoze mu buryo bunini nasiyo ibihugu usanga bifite abaturage nka 90% cyangwa 90% bavuga ururimi rumwe bamaze igihe bari hamwe atari ibihugu bivuga ngo umuturage utuye hano yavuye hano aza hano atari ibihugu bijyanye n'ibifurumwa nawe gukira nka kuri leta z'ubumwe za Amerika zimeze navuga ko rero guhagarara kuriya kwa Koreya Nord igahagarara ikavuga ngo ibyo twemera nibi navuga ko aho rero nabyo bikwiye kubona ku bandi baperezida bo ku isi n'ibindi bihugu bikagaragaza neza ko aho guhereye kuruta kutigaragaza cyane ko wenda rimwe na rimwe nubwo hari ibitabikora kutabikora kwabyo rimwe na rimwe biterwa no kwanga gukoma rutenderi ariko nanone aho bigeze buriya tukwiye kuba dufite abantu bavuga nka Kivu kuko uretse nawe buriya hari n'undi muperezida wa ngiramuntu wa Hongri yego ni Victor Urban Victor Urban abonye ko nawe umwe mu bantu bakirisitiye otani cyane kuri kira kintu navuga ko rero guhagarara kwa Korea ruguru niko kuri kwayo ntiyahagaze ariko ni no kwerekana ko iby'ibintu byo kubitemera cyangwa byanga kuvuga iyo igero rigatangura ngo kuri kira kibazo hanyuma biri mu gihe Uburusiya buri gutsindwa cyangwa se uko bwatsindaga mbere yuko intwaro zo mu barengera zo zihagera byasubiye inyuma buri kuraswaho drone zabwo zishobora guhandwa ku rwego rwa 90% n'izo bagukoresheje mu gitero Uburusiya bwaba batangiye gushaka nabwo amaboko kuko buri kubona ko butarwa n'intambara bwonyine nta nubwo birwana bwonyine dukwishe nuko wenda hari ibintu buriya amakuru ya gisirikare kenshi ni amakuru agirwa ibanga ariko nyuma y'intambara bari bwo tuzamenya ukuri kw'abantu bakiteri majeri biriya ntambara kuko nk'ubu naguha nk'urugero ubundi intwaro zirwana muri Ukraine uvanye izo otani yohereza Ukraine hari n'izo Uburusiya bwafashe bwongera bukarwanisha zaravuye muri otani hari niza Uburusiya bakora bazijyanishe na tekinoloji y'izo muri otani bagaragaje bazanye ku rugamba ikindi hari nka drone zira za kamikazi hari ziva muri Irani ubwo nari ndimo kuba ku bantu b'umusada Uburusiya yego hari ibisasu bya muzinga burya abashinwa nabo bakora byinshi nubwo n'abarusiya bakora byinshi ibyo nabyo Ubushinwa barabitanga hari uburyo muri finanse abashinwa barabafinansira ntambara hari byerosi nawe igira mendevure itanga mendevure hari Korea du Nord itanga intwaro cyane nk'amamisile balistike cyangwa se ariko arimo hagati amwe atari kuri renge hejuru adashaka kurenza kilometero 1300 yego amenshi nk'arasa mu gihumbi na 500 ni Korea du Nord yatanga ibintu yateje imbere cyane mu myaka y'itatu n'ishize ku buryo rero kuvuga ngo ntabwo nawe arabizi neza ko adahanganye na Ukraine niyo mpamvu nawe agomba gushaka abaparitoneri ariko kwanza yaranabasanga nk'Ubushinwa na Korea du Nord na abaparitoneri kabisa
Niba mbyumvise neza rero ubushinwa buri ku ruhande rw'u Burusiya ibihugu nka Iran ibihugu nka za Korea y'Amajyaruguru tukasangaho za Bolivia za Belarus n'ibindi ni nkaho isi yaba yatangiye kwerura noneho hakabaho impande ebyiri haruhande rwa OTAN hakaza n'urundi ruhande Burusiya bari gukora nibyo buri kugereza gukora cyangwa ngo ni buryo bw'ubucuruzi gusa ntabwo ari ubucuruzi gusa nushaka kuza no muri Afrika rero byari ku ikare France ubone kimeze ngakena ni isaha hari iyo gubikira kuri ari kwa nibi byamaze kwiyomora nureba iriya ntuza iriya ari amasezerano yabaye agategera yo kubirimo Mali na faso na Niger na Niger iriya ni ntuza ni ntuzi kwereka yo kwereka France y'Uburusiya ukuntu iri kugendeza muri Afrika mu rwego mpuzamahanga rero navuga ko ikigarano zerero de Romandie yari cyangwa se New World Order ari nko kwa kundi Amerika rero yigize mu politiki wese bisa nabi bitangiye guferinga byari nk'iferinga kubera iki mpamvu hazamutse shinge muri ekonomi hazamuka Uburusiya mu bya gisirikare kuko navuga ko guhera mu 2015 Uburusiya bwahagarikaga bari abantu bashaka guhirika Asadi muri Siriya yego Uburusiya bwatangiye kurambagizwa n'ibindi bihugu bitangira kubonamo ko ahubwo ari inshuti ari inshuti itava ku ijambo cyangwa se ari inshuti za guterana igihe wagize ibibazo ku buryo hakurikiye ibihugu nka za Venezuela naho barabihagarika bashaka kujya bashaka guhirika Maduro noneho bitangira kwagura bitangira gukurura Uburusiya icyo nakwita nka gutangira abantu gutangira kongera kumva neza Uburusiya wari utubwira uti Uburusiya bumaze guhagarika ihirikwa rya Bashar al-Assad muri Siriya bagaragaye nk'abantu bahagarara ku ijambo cyangwa se bamudatenguha inshuti ngira ngo wakomerezaho yego no muri Venezuela barabikoze ibintu 2018 igihe gukoresha wari perezida w'inteko bita Guaido yego kuva icyo gihe rero kugera muri mwaka 2024 nubwo yanamo hagati yajemo no kuzamo intambara ya Ukraine ibyo bintu byose biba ibihugu byinshi byatangiye kurambagiza Uburusiya mu by'umutekano bikagura bikatangira gukora n'aya masezerano mu bya gisirikare gutoza abasirikare kugura intwaro n'ibyo byose cyane ko byari bimaze kugaragara ko byanga yuko na iterambere mu bya gisirikare Uburusiya bashyize ku rwego rwo hejuru ikindi ubwo ndavuga mu bya gisirikare ko abashinwa nabo mu by'ubukungu barimo bazamuka cyane nko muri Afurika basinyana amasezerano n'ibihugu bya Afurika ajyanye no kubakira ibikorwa remezo no kubatanga amadeni n'inguzanyo n'iki byose nk'ibyatangwa na FM cyangwa se ziriya organizasiyo za Banki Mondiali icyo gihe rero navuga ko Oxide agiye ku gitutu cyatumye batangira gutekereza proje politiki yo gusenya Uburusiya yego niko gutangira kuzana bari abantu baba nakwita nk'abanyonazi bayiwe na Zelensky baraza bahirika mu perezida wari uriho binyuze mu myigaragambyo nyuma barangije batora Zelensky ariko hagati ya Zelensky hanyuzemo bita Petro Poroshenko ariko nawe wabonaga ko nubwo yari florisemo gake ariko yari n'umuntu wakusida cyane kuko niwe nawe ntuzasimbuye Zelensky rero navuga ko ibyo iyo tripolarite navuga ko ariyo ari irimo kuza ni nayo ubundi nayo dushaka kuko buriya renouvelle de Romandie yakuba ngo harayo buri gihugu kimwe gitanga amabwiriza ku isi ntabwo iyi succeeding abyari kuba risaba hanyuma hari aho watubwiye uti bahisemo gusenya Uburusiya ariko Uburusiya bwakoraga mu gisirikare Ubushinwa bukora mu bukungu kubera iki batatatse Ubushinwa bakareta kwa Uburusiya Ubushinwa emergence y'Uburusiya ntabwo igitera ubwoba Amerika kubera ko iyo haje emergence y'Ubushinwa ntabwo Ubushinwa bujya no mu mateka Ubushinwa n'igihugu kimeze gite Ubushinwa n'igihugu cya icyo cyo Ubushinwa tureba ubu ngubu nibura Ubushinwa buri revolutionary ni Ubushinwa bwo guhera mu gihumbi kimwe cyenda mirongo ine n'icyenda
iyo tugiye mu mujye twakita nka legacy a Urusiya bwo butandukanye kuko icyari niyo Sovietique cyatsinze abanazi yego kimaze gutsinda abanazi kinatanga umisanzu cyangwa se kigakita umusada ku cyo twita liberation movements muri Afurika ni ukuvuga ngo kiba kigira uruhare mu cyo twakita nka decolonization y'ibihugu bitandukanye yaba muri Afurika ndetse no muri Aziya ku bihugu byari bikiri mu bukoloni none icyo gihe hari abategetsi byashyizeho bwashyizeho burashyigikira rwose n'amaguverinoma yabo barakomera kugirana n'isaha bakigendera muri sisiteme yo kuvuga ngo barenewe badukije aba ngaho nk'uko ubona cyane nk'ariya yagiye muri Vietnam noneho abashinwa icyo gihe barimo bakibaka bazamuka mu bukungu ariko Uburusiya bwo siri icyo gihe bwari bukiri ndetse bwari bukomeye noneho rero impamvu batahise bataka ubushinwa ntabwo buremereye ijanse yabo bwahise bwemera ntabwo bujye bwemerera mu buryo buri militaire niyo ngo muzamukoremera ijanse muri ekonomi nubwo na yego ni na cyo nari gusobanura mvuga ko buriya emerijanse y'uburusiya y'ubushinwa ntabwo gitera ubwoba gusa kubera ko uburusiya iyo buje ahantu bujya ngo ibintu byose bihinduke niyo ngo uburusiya bwemereje mu buryo buri militaire bukorana mu buryo buri militaire mugakorana mu buryo bw'umutekano kandi buri umutekano na ekonomi ntabwo bisigara niyo mpamvu mbona icyo bariya iriya blockchain navuga ko yakoze diro nziza yego yo kumenya ngo bamwe baba turasinyira mu mutekano abandi tugire mu bukungu rero kuri icyo impamvu buriya otani ikibanza ku bushinwa cyane ni uko ubushinwa bwari bufite amafaranga icyo ni icya mbere kuvuga ngo urawutera wari guhita wangiza ekonomi y'isi yose muri rusange ikindi cya kabiri ntabwo washobora gutera ubushinwa ngo uburusiya burebere nk'uko ariko bo babikora bitewe n'uko hari igihe amarorasiyo y'ubushinwa n'uburusiya yatangiye atarameze neza baprofitiye muri ako kantu ko kwibeshya ko ngo bafitanye konfuri buba ko batazabafasha ariko nk'uko byagaragaye ubushinwa bwari bufite pulan bwahawe n'uburusiya bw'uko bugomba kubika amafaranga y'abaherwa b'uburusiya mu mabanki y'ubushinwa bakahinda mu mayuwani yari mu madolari ku buryo intambara yatangiye nta kibazo na kimwe bafite ni nayo mpamvu ubona batigeze basofura cyane mubona ikonomi yabo yakubiriye ku isasi yaguye ni icyo kintu rero cyonyine bo bashoje intambara bazi ko ubushinwa swati n'uburusiya badafitanye amarorasiyo neza ariko buriya bari abantu murerazi cyangwa se buriya bihugu bikora ku migabane ibiri bafite ukuntu bakundana mu buryo bwo hejuru cyane ku buryo wabonye niyo mpamvu twahise tubona koalisiyo ya Koreya ya ruguru tukabona koalisiyo ya Shindi tukabona koalisiyo ya ibihugu nka Ira yego tukabona koalisiyo y'ibihugu nka Belarusi na Vietnam buriya nubwo itavuga ariko nayo burya ntihagaze hanyuma ni nkaho tubitwaye mu buryo mu rurimi mugana abo abantu bose bumva ni nkaho amakipe yombi yamaze kwitegura cyangwa se yamaze kwiyegeranya twavuga ko intambara igiye gukara ku rugamba kurenza uko imaze imyaka hafi ibiri n'igihe kirenga imeze ibyo wabitekereza ariko nanone ku rundi ruhande ushaka kutabitekereza cyane kuko buriya ikintu cyabaye muri iyo ntambara navuga ni nka bibiri bikomeye hari uko abayishoze bayitekerezaga hari n'uko wayishoze ubona yari yiteguye ni ukuvuga ngo iriya ntambara swati ubundi mbere na mbere ubundi kuva Uburusiya bwa serivisi de renseignement zabo zamenye ko muri otani muri Ukraine hagize intwaro za otani bagatera mbere Ukraine ryahise ritera igihunga otani noneho nayo buriya n'ubwenda abantu batavuga neza na Putin yabigarutse muri cya kiganiro yagiranye n'aba munyamakuru yego yaravuze ngo ntabwo batuvanye muri Kiev nicyo twivanye mu kwa ko bari batwemereye ko tugiye gukorana n'abikinishyira imishyikirano yego ni ukuvuga ngo rero ni Putin wa nawe raba ko yakoze ikintu gisa na withdraw ariko ubona agamije ntuza kupasa igihe kirekire abangu aha ni mufata sinzareka agamije gukora icyo nakita nka buffer zone ku buryo ahantu ntuza tansiyo ya otani azafata azashaka kontora tansiyo ya otani cyane
kuburyo niye yaza batahangana mu Rusya internet kuko mu buryo bwa gisirikare naye buri yanda n'umutekano approach nziza ya buriya offensive iba approach nziza cyane kuruta defensive cyane wewe rakoresheje offensive approach kuruta defensive approach none ikindi abantu bumvaga ko Rusya bazarwa intambara rwonyine botanikazi buhuriyeho iri gufasha Ukraine yego ariko tubona hajemo drone z'abanyayirani zikora ibara tubona hajemo misile za Korea ya ruguru tubona noneho indege z'abarusiya bapingaga bavuga ko ngo zitajyanye n'ikinakita n'ikoranabuhanga rigezweho tubona nazo zirahaje izo zihindura ibintu intwaro uburengerazuba butatse kuva ngo zirakongera zagera muri Ukraine abarusiya bakifashije bari barakoze mu gihe cy'abasoviyeti bavuguruye zikazisenya tutangira kubona impinduka ntabwo rero nava ko ari abapanzira poroje batunguwe n'uko bari bayipanzeho basanze yiteguye kubarusha ikindi cya kabiri nabo kandi biragaragara ko batiteguye kurekura ariko nanone mu kurekura kwabo buriya gusiza niko ikora buriya bagira poroje bita nipe nigere ni ukuvuga ngo ahantu hashobora kuba atari intambara ariko nta n'amahorari ati kuko intambara yo kuyitsinda ari barabona ko bidashoboka yego ibyo barimo ni ukugira ngo ni kwa kundi umuntu aguma ahereza umuntu serumu kandi serumu ni ituma umurwayi adapfa ariko serumu ntabwo ituma akira nanone navuga ko rero icyo bari gukora hariya hanyuma Korea nk'uko byagaragaye na mbere ko Putin ajyayo twabonye kontineri zigera ku 10,000 zitwaye ngo ibisasu bigera kuri 5,000,000 ku rugamba nk'uko natanye mbivuga Amerika cyangwa se akaboko ka Amerika katangiye kugaragara no gutanga umusaruro ku ruhande rwa Ukraine ese abarusiya bo bifashishije ibyo Korea iri kubaha hari uko benda guhindura umuvuno nabo bakongera akabaraga mu ntambara ubundi iyo uvuze intwaro za Amerika zatanze umusaruro w'umuntu ukaragaza na fakti ubundi buriya wavuga ko zatanze umusaruro n'urugero uri kumva nibura wumvise ngo Kristo ntibayigarukanye cyangwa kumva ngo bagarukanye Zaporizhia nawe kuvuga ngo barashe drone izi ni za naho bwizi buriya itangazamakuru rimwe na rimwe ryo ridukorera akantu cyane nk'ariya rya gusita ryivuga ho ibyiza gusa ntabwo rishobora kugaragaza ibi byari bahe ariko mu by'ukuri iyo urebye ku mbuga z'urugambukara bivugwa n'abasore mu buryo bwa gisirikare byanga bikora nta kintu na kimwe wenda bavuga kintu gihambaye akaboko ka Amerika karakora kuko buriya ntanzingera aho ngaho ejo bundi barashe SU-57 indege iyo mu kiragano cya nyuma cy'Uburusiya bamaze kurasa Belgrade Crimea yabaharashe inshuro ebyiri ndetse n'ikimenyimenyi Uburusiya bwazanye ubwirinzi bwa S-500 bwa bushinzwe kwenda Moscow gusa bubuzana Crimea ko habaga 400,000 urumva se Putin atarikanzemo no kuvuga ngo ubundi ibira veritete niyo S-57 bavuga ushobora gusanga ari ntuzayo bakoze ariko atari orijinali yayo kuko buriya mu gukora intwaro ntabwo S-57 washobora kuyijyana ku rugamba Amerika itarazana S-35 kuko niba arizo ziri ku rwego rumwe biriya rero ni diverisiyo buriya ibihugu byose birabikora bashobora gufata sampo ntoya ijya gusa na yayindi ariko ntabwo orijinali bashobora gupfa kuyizana hariya cyane ko n'Amerika ari intwaro ikije itaramurika kuvuga ngo rero baraza nyine bakasabota gutyo ariko nanone icyo twita achievement igaragara urebye igize hanyuma rero aho bishya bishyira impande zombi zimaze kwitegura buri ruhande ruvuga ruti twariteguye ndetse nta n'ubwo badufite igihe kirageze ngo wenda ibiganiro bihabwe umwanya cyangwa buri umwe azakomeza kwihagararaho cyane ko icyo buri wese asaba undi kugira ngo ajye mu biganiro bisa nk'ikidashoboka Putin ati ingabo za Ukraine zive mu butaka bwa Ukraine twafashe Zelensky ati ingabo z'Uburusiya zive mu butaka bwacu zafashe bisa nk'ibigoye barakomeza kumvishanya binyuze mu masasu cyangwa batagera aho ibiganiro bibe ntabwo ushobora guhagarika iriya ntambara ubundi w'Amerika ukwiye kuganira nawe ni uwo Uburusiya ukwiye kuganira nawe n'Amerika kuko kiri ntabwo yigeze ipanga iriya ntambara
kuko ubyibuke neza mu kwezi kwa gatatu k'2022 wari premier ministre w'Ubwongereza Boris Johnson yavuze ijambo aravuga ngo tuzafasha Ukraine kugera ku Ukraine ya wanyu kigibera kiganira n'iki rakita ntakibonamo n'urujijo cyangwa se no kudatekereza ko abayobozi bamwe na bamwe nuko mubwira ngo nuko umuntu akubwira ngo azagufasha kugera ku muntu wanyu urumva uzasigaye hehe rero ni ubutaka gusa rero ngo tuzafasha Ukraine rwane kugera ku Ukraine ya wanyu nuko umuswati we ntarashaka Hello. Tugana ku musozo ikoreshwa rya kirimbuzi ujuri bonute ya Amerika bavuga ko aritse kuzitegura na botani nyuma yuko babonye ko n'Uburusiya bwaziteguye ese abaro gukangana cyangwa abantu banabyiturwa kugeza zikoreshejwe nta n'umwe ushaka gupfa kuzira ariko nta n'umwe uzatonze ariko nanone tugiye mu mibare igaragara hari igihe buriya wenda abantu badatekereza ariko ari Amerika ifite intwaro zikomeye n'Uburusiya burazifite ariko buriya nk'intwaro ziri burayi nyinshi amakode yazo abitse muri Amerika ni ukuvuga ngo buriya bihugu by'i Burayi ntibishobora gupfa kwemererwa kuzira Amerika itaratanga ntuza guhahera cyangwa se ngo ibahe kode yego ariko intwaro z'Uburusiya zibitswe n'Uburusiya kandi nabwo bufite ntuza kode zazo ikindi hari ibirindiro by'Uburusiya bita Kaliningrad niba hafi ya za Polonye na hafi aho ngaho yego ni baze militeri igenzura kiriya gice cy'isarobeyi imba ariko n'iteritwari y'Uburusiya ni imwe ariko iba amasatarayiti kirere n'amakompanyi n'amabomba sadike cyane menshi cyane ku buryo kuvuga ngo uratera Uburusiya byanga bikunda kiretse hari ugira ngo ubundi tukiri revuze neza ngo nta Uburusiya buhari n'isi nta yabihari naho gusenya Uburusiya bishobora gutuma n'isi igira ikibazo ntabwo rero mpamya ko keretse hari umuperezida w'umusozi ariko nabwo ntabwo bishoboka biracyagoye kuko hari izindi ntwaro buriya batarazana ku rugamba kandi nazo zikomeye bashobora gukoresha bagakubitana bikarangira ariko ntabwo bumatabike n'ikintu kitoroshye cyokora nka ziriya tactical nuclear weapons ari amabombe ahumanye cyangwa se yongera agaturika nka ziriya za crystal bombs twabonye bashobora kuyakoresha ariko bomba atomike ntabwo mpamya ko bari bagira kuri uru rwego reka tugushimire duhe ibiganiro biri imbere yego bo ku musozo soza nabwira ko uretse na Korea ya Ruguru zina se Vietnam yego Vietnam agirana nayo amasezerano